Tomato is red color. Grass are green color. Sibyo? Mm. Ni twasomaga rero byo kubara. Amasunzu. Nangaye. Cumi na bitanu. Waba ibihumbi birindwi ni make. Ngo cumi na bitanu yogoshesha umwaka. Birahenda birahenda kuko nabyo ibintu biragora. Nabyo biragora kabisa ntabwo ari upfa kuba kubyogosha ibintu biba bisaba ubuhanga. Nitwa Minani Saleh, nkaba nkora akazi ko kogosha. Amasunzu ni umuco w'Abanyarwanda wa kera mbere abazungu bataraza ubu Abanyarwanda bakunda kwiyogoshesha gutya ariko bitewe n'amateka n'ukuntu abazungu baje n'ubukoloni bwabo bituma rero abantu bagenda bahinduka bakibagirwa ibya kera ko bya kera byabaga ari byiza ariko ntabwo babashije kubikurikirana hasi umuco ugenda ugabanuka gake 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 ariko ubu turimo tugenda tuvugura tugarura wa muco njyewe kuba ngo ntangire kuyogosha ikwafire hari umusaza yavuye I Nyanza araza amaze kubyogosha nabi nanjye nk'umukwafere umutekinisiye binsaba ko mbisubiramo neza nkabikora neza nk'ibimeze neza nk'umuco kabisa ubundi kwafire yo nari nyize ariko ntabwo nabasha kubona abantu nazikatira ariko mbonye umuntu aje yarashimishije nanjye binyugura kuguka kugira ngo menye iyo kwafire neza ariko nanjye mbere ntabwo nayibonaga abazungu bazaga bazanye ibikoresho by'amatondezi byabo twebwe abanyarwanda twari dufite uko dukora ibikwafire binani kogosha kwacu urabona ko abantu bacuraga nk'icyuma agakora nk'icyuma agacura bamenye gucura icyuma noneho yamara kugucura akakoresha nk'akantu kameze nk'icyuma nyine ariko kogoshaga abantu icyo gihe ko nta mashini zabaga zihari Hey, Masunzu. I'm in Rwanda. I'm
Amasunzu imyanda bakataga ni yo kwerekana inzira abami banyuragamo kera kuko banyuraga hano bamara kuvano bakacinyuma none bakagarukira hano inyuma hano habaga ahantu bagomba guhurira bitewe nuko bawe bavuye mu nimbi yo kugwana kera izi zabaga ari inzira z'abami banyuragamo kugira ngo babashe guhura bahunga abanzi babashakaga kubica none bamara kugera hano ni naho bahuriraga kugira ngo baganire uko bahuye n'ibibazo bahuye nabyo baza kugira ngo baze bamara kugera hano bazungurusa inyuma hariya bagarukaga bakaca ari akayira kabaga kabusamo gatoya banyuragamo none bakahita bahurira hano Fire zose tu ndasogosha ariko kenshi nkunda kogosha umuco nyarwanda kuko niwe nabonye ariyo kwa fire nziza mbona itafite n'abantu bataramenya ariko turashaka ko tuzabamenyereza nabo bazamenye uwo muco uwariwo ujyo nejo ubundi abana bacu batuzasiga bamenye ha umuco twarawusize ntago waputakaye wose umuco iwacu ntago rero umuntu yareka umuco iwacu uzimire gutya tu kandi abanyarwanda twari twakagombye kuwukomerezaho